acecekesheje umusore karamubwira ngo izomba araguri gukoresha ntago tuzemera umusore ahongera imbere y'iteraniro umukobwa arangije aramubaza ngo watumwe nani ariko mbitekereza rero nuko mbyumva kugeza ubu ngubu Imana iramutse iduha kindi nanone yavuze aravuga ngo ibimenyetso bizagendana nabizera ngibi agakiza ni kinege nako umuntu kugiti cye ntagari rusange gira bibera yose murabye kare yasashimwe abakurikiye kwizera Yesu TV mwese aho muri kwisi yose hirya no hino turabasuhuje mu izina rya Yesu amen tufite umugisha uyu mwanya wo kuba turi kumwe n'abakozi b'Imana abakozi b'Imana Boniface na madame tugiye kubaganira mu minota itari myinshi kandi mugiye kugira ibihe byiza hamwe natwe reka badasabe umukozi w'Imana Boniface nubwo azwi cyane ariko wasaga umuntu w'abatamuzi ya birashoboka njya ngubwira abantu bose murakoze cyane abakurikira Kwizera TV nkuko mushumba amaze kubivuga nitwa singira nkaho Boniface ndo muvuga butumwe herereye mu gihugu cy'u Rwanda nkaba nkora umurimo w'Imana mu itorero rya ADEPR ndetse sinaho gusa abizera Yesu umwami n'umukiza bose tubagezaho ubutumwa bwiza n'umugisha rero ukomeye kubana n'umushumba ndetse na madamu wiwe twajyaga tubonana online ariko tugize umugisha wo kubonana turi kumwe live biranejeje cyane ndofite umudamu n'umwana nishimiye ikaze mu mpaye aba kuri Kwizera TV aba muri famiye ndetse no kwisi yose muri rusange murakoze cyane murakoze na madamu damu wanje nawe wasanga abatakuzi yego nange bakuzi bakwizera Yesu TV ndabaramukije mu izina rya Yesu ndabakunda murabizi bonzi ku izina rya mama Joyce ariko ubundi nitwa Venancia Kanyabigega dufite umugisha ukomeye wo kubana n'umukozi w'Imana Boniface ni inshuti yacu turamukunda cyane turamukurikira ubu rero Imana itugiriye neza kuduhuza imbone nkubone kugira ngo tubaganirize ku ijambo ry'Imana rwose bibanezeze ijambo ry'Imana rijye rituryohera turikunde kubera ko ni ryo umuyobozi wacu Imana ibahe umugisha rindi data amen okay tugiye kuganira ikiganiro cyiza cyane ariko ndagira ngo tubanze dusenge Imana kugira ngo Imana ituyobore muri gahunda yose reka nsabe mama pasteur asenge Mana turagushimye kuko ugira neza ukagukira neza yawe twarayibonye na n'uyu munsi neza yawe tubibona Mana ushimwe turagushima kuko ni wowe ugena ibihe kandi mwami utugenera ibihe byiza by'umunezero ibihe by'umugisha ure turi mu bihe by'umugisha turi mu bihe by'umunezero mwami kuduhuza na ubwoko bwawe ukaduhuza n'abakozi bawe abavuga izina ryawe Yesu ku isi hose tuzi ko turi mu mwuka umwe iyo tukuvuga iyo tukwamamaza biratunezeza ariko iyo duhuje nk'uko amaso ku maso biba akarusho Mana turagushimira kuko umukozi w'Imana uduhuje nawe Mana uduhana umugisha n'abatwumva abaduteze amatwi bose mu mwami bavuge neza reka ijambo ryawe rikomeze kuturyohera mu bihe nk'ibi kandi ritubere umuyobozi mwami ni ukuri tujye tugendera muri ryo urakoze rero mwami Yesu turagutumiye hagati muri twe tubere umuyobozi wowe twebwe tube ibikoresho byawe ushyirwa hejuru kuko uri Imana twebwe duce bugufi Imana twemere tukuvugire utuvugishe Mana havugwe ibyo ushaka urakoze rero tuguha icyubahiro cyose Yesu twebwe ntabari twe izina ryawe rishyirwa hejuru yose tubisabye mu izina rya Yesu amen tugiye kuvuga ku ngingo ikomeye nk'uko mubizi abantu basenga Imana mu izina rya Yesu ni benshi ariko bose ntabwo wasenga muri gereza iyi n'iyi niyo kuvuga amazina yayo amatorero y'Imana Kristo ni menshi bemera Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza ariko ntibasengera hamwe
byanze bikunze tujye vuba ku magambo asa nk'akomeye kuko abantu bamwe usanga bavuga bati aho dusengera niho hari umugeni wa Kristo nyamuneka mwese nimuze hano hano tuzazamukira tujya mu ijuru ariko tugiye kureba ko mu by'ukuri ntabwo umuntu azajya mu ijuru kuko asengera ahanaha mu itorero iri n'iri ahubwo ibanga ni Yesu ibanga ni Yesu kandi Yesu uboneka aho ngaho mu matorero atandukanye niwe utanga agakiza kuri abo bose ubwo tugiye kubona ko mu matorero atandukanye harimo umugeni wa Kristo No, imanda ni ivuga uwo mugeni wa Kristo ni uzazamurwa abo bose baza baturutse amatorero atandukanye yemera Kristo batasengeraga hamwe tugiye kureba impamvu bishoboka ko abantu badasengera hamwe ariko bemera Kristo neza bakirijwe neza bazajya mu ijuru kandi badasengera ahantu hamwe reka nsabe mapasitari asome umurongo yenda umwe wadufasha kuganira kuri iki kintu turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice ni icya mbere umurongo n'umwe ugiye kutuyobora umurongo wa 12 reka tubasome mu izina rya Yesu icyakora abamwemeye bose bakizeye izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana amen n'uwa 13 nawe umeze neza ngo abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana amen icyakora bagize gute abamwemeye bose bose abamwemeye bose bakizeye izina rye abo bamwemeye bose nibandi koko ntekereza ko iri jambo rirasobanutse mu kinyarwanda cyiza n'ikintu kijemo ngo bose nta kurobanura kwebwe rero kubera bitewe n'imyumvire bigaterwa n'amatoro twagiye dusengeramo rimwe na rimwe gaterwa n'iyisho twagiye twigishwa ndaza kuzita mbona ndaza kuvuga ngo nimbi kuko zaradukujije ariko imyumvire y'abantu rimwe na rimwe ntago yumva ibintu kimwe niba bamwemeye bose bakizeye izina rye yarabahaye ububasha cyangwa ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana ni ukuvuga ngo hari n'uwanditse aravuga ngo niko turi niba turi abana b'Imana rero ijuru rikaba ari iry'Imana yararitegure kugira ngo tuzarijyemo ariko kondisiyo ni imwe ni ukwemera Yesu nk'umwami n'umukiza murabona turi mu gihugu cyiza dufite umuyobozi umubyeyi wacu we igihugu cyacu cy'u Rwanda Rwanda rufite intare eshanu ukagira n'uturere tugiye dutandukanye umuyobozi utuyoboye ni umwe kandi twese dufata kimwe nk'abana be yakira ibibazo by'abaturage umushatse kumugana aramugana ibibazo bigakemuka iri juru tujyamo nyiraryo ni umwe amina kuba tumwizera nk'abana rero icyo tugomba kumenya umwisilamu uzizera umumetodisi uzizera umwadeperi uzizera gahunda twese tuzahurira muri icyo gihugu rero ukuntu mbitekereza n'uko mbyumva ikibazo kiri ku myigishirize n'imyumvire y'abigishwa ntekereza ko haramutse habayeho kumva neza hakabaho kwigishwa neza ndetse ni ibintu umuntu bigenda biza mu macakubiri bigenda biza mu bantu b'Imana kenshi bituruka ku mubi ni satani ni umwanzi ni ushaka kudutanya basanga ngo runaka ntiyashingira runaka ntiyasengana na runaka ariko aka kantu kwavuga ngo bamwemeye bose njye mwe iri jambo nahurizamo akantu kamwe gakomeye nkavuga ngo aho gutari yamwemera abamwemeye bose hatavuyemo n'umwe muri abo ngabo bose bakizera izina rye bahawe ubushobozi burahari gusa wenda ngiye cyo ntekereza mushumba mbona kigoye ni kimwe abantu bamaze kumwemera rimwe na rimwe usanga tumeze nk'abashaka kumwikubira kinyarwanda cyiza cyane ukamugira uwawe w'agatsiko ariko byari bikwiye ko abamaze kumumenya tumusangira tukamuheringa tukamuhe umwami wacu abatari bamumenya nabo bakabasha kumumenya ko ntekereza ko ibyo ari byo byose tugiye mu ijuru tugahuriwe twese yaba ari umunezero ukomeye cyane ariko kugera ugasanga hari uwo mbuzeyo twarabanye kiba ari ikintu numva kitari cyiza njye uko mbitekereza rero nuko mbyumva kugeza ubu ngubu Imana iramutse iduhaye imbaraga abagize umugisha wo kumumenya tugasangiza abatari bamumenya kumumenya erega buriya he n'abantu bamumenye nabi nanone ni cyo kibazo dufite harimo abantu bagiye bamumenya nabi hari umwigisha umwe w'umuhanga yigeze yigisha avuga ko abantu bahuye na Yesu mu bice bibiri ngo hari abahuye na Yesu yikoreye umusaraba yego hari n'abahuye nawe atanga imigati
Yego. Abantu bombi ntago bigisha kimwe. Yego. Wahuye na Yesu yikora umusaraba, ibintu bye n'umusaraba gusa bavuga ibintu bikomeye ukuntu. Abahuye na Yesu atanga umugati nabo baba bavuga Yesu utanga umugati. Uvumva rero rimwe na rimwe kugira ngo ibi bintu uzabihuze bibyara ikintu gifite umurongo umwe muzima, birasaba kuba warahishuriwe neza uwo Yesu wari ukamumenya. Ukamumenya. Hari ibintu bibiringira ngo muvugeho. Kandi Yesu nyine yavuze. Abwira nyina bigishwa bi avuga ati ikizamenyesha abandi ko muri abanje ko muri abigishwa banje ndagira ngo icyo kintu mukivugeho hari ikindi nanone yavuze arumva ngo ibimenyetso bizagendana nabizera ngibi aho handagira ngo muhatuganirize umugozi banje ntekereza ko mu bintu bimenyesha abantu ko turi abigishwa ba Yesu byukuri kenshi Yesu akunda kuvuga ko tugomba kwera imbuto zikwiriye abihaye. Icyo cyonyine ntabwo Yesu bazabitwandika ku gahanga, ntabwo bizakunda, ariko imirimo yacu, imyitwarire yacu, uko tubana n'abandi bizatuma abantu bamenya ko kwakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Icyo kindi rero waruvuze cya kabiri ko hari ibimenyetso bizagendana n'abizera, ubutware nyine bazaba bafite bazakoresha. Iri jambo ryitwa kwizera ndimo ndigisha muri mu badezami bafite amasengesho y'iminsi 21 bafite intego ivuga ngo gukomerera mu byo twizera. Amina. Mu by'ukuri ibi bimenyetso bizagendana n'abizeye ntabwo twizera uko bikwiye. Ntabwo twizera uko bikwiye. Kuko urebye ibintu biba mu iki gihe n'ibyabaga mu gihe cyashize, harimo itandukaniro rikomeye. Mu kwizera kwa Yesu abizeye bakoraga imirimo nk'iye, indwara zarakiraga, abadayimoni barahungaga, ibitangaza byarabaga. Ariko ubu ngubu turiho turavugana, turasengana n'abarozi, turasengana n'abagambanyi, turasengana n'abanyeshyari, kandi twese ugasa duherutse gusengana n'umuntu mu byumweru nka bibiri bishize w'umupfumu. Oh my God. Yajyaga ngo mu bita barangi, wenda abadukurikiye babizi ibyo bintu barabizi. Niho tugeze mu iteraniro yuzura ya myuka yo mu barangi. Kuyitandukanya n'umwuka w'Imana biragoye, utuzi umwuka wera. Yaratwifatiye aho twari turi rwose, atangira kuvuga indimi, atangira kuzuzwa abantu bakunda ubuhanuzi ngo Mana ngo tubwire ngo vuga ngo turebane. Kumbi ni dayimoni wateye iteraniro. Kumbi mu iryo teraniro harimo akana k'agakobwa kanyamasengesho gafite za mbaraga zo kwizera Yesu, kacecekesheje umusore karamubwira ngo izo mbaraga uri gukoresha ntabwo tuzemera. Umusore ahongera imbere y'iteraniro, umukobwa arangije aramubaza ngo watumwe nani, avuga imbaraga akoresha. Turumirwa mu iteraniro, turi imbere y'imbaga y'abantu benshi bakurikira Kwizera Yesu TV, ni social media irebwa n'isi yose. Ariko ndagira ngo mbatangarize ko abakora ibitangaza n'ababivuga ntabwo bose ariko ari abana b'Imana, kuko dufite imyuka mibi iyo byabera b'Imana. Rero izi mbaraga kenshi kugira ngo zibashe gukora ibyo Yesu yakoze ni uko tugomba kuba twaramwakiriye, kuko ririya jambo ribivuze. Uwo muntu wamwakiriye ntabwo ari uwabyawe n'amaraso n'inyama n'ubushake bw'umugore n'umugabo, oya, ni uwabyawe na Kristo ubwe akamubyara. Iyo umuntu agize umugisha wo kubyarwa na Kristo, nare n'igishe nimugoroba kandi mu gitaramo mbabwira ko mu masezerano dufite Imana itanga harimo isezerano rihatse andi masezerano rya nyuma ryitwa kujya mu ijuru. Ubwo yagiye kudutegura hano azagaruka tujyane natwe tuzabe. Kugira ngo twizere Kristo nuko tugomba kuba twarafashe amasezerano yaduhaye tukayakomeza. Ariko abantu ntabwo bayafite, bafite amasezerano bahawe n'abantu ko kugira ngo bagire iyo bahawe n'Imana. Ejo nungutse akantu gakomeye, ngira ngo abana bari kubyiruka ari bato hari ibintu batazagenda bamenya, ariko ngira ngo nkamwe w'ababyeyi muzi inkoko, abacu bo bazizi ku isahani. Bazizi ku isahani, ariko inkoko ijya igitera icyo bita amagi. Kugira ngo ibyare ibyara inkoko, kugira ngo ibyare ikora icyo bita gutera amagi. Iyo imaze gutera amagi, niba ari 10 niba 15 igigira igihe cyo kuyararira. Ayo magi kugira ngo azavemo umushwi cyangwa avemo inkoko, habaho iminsi 21 kugira ngo ya nkoko ibe hejuru y'amagi yayo izayaturage. Uzi ko natangajwe n'inkoko, iyo iri mu magi nta mwanya wo kuzerera uhagije, igira utunota dukeye hanze ikagaruka mu magi. Rero dufite abantu bataye amasezerano bari inyuma y'amagi
kandi ngo bategereje ko bazabyaza umusaruro ya magi babundiki yego iyi nkoko yitinze hanze iminsi 21 ishize ya magi ntago havamo imishwi ahinduka amahuri amahuri ihuri rero imbere iyo urimenye hamwe ibintu byibizi genoro biraduka umuntu aguteye ihuri rikakumenekeraho umve ko karaba ni wakarabi yesabune ntishobora kugushiraho dufite ari abantu batewe amagi y'amahuri banukira abantu nivuga butumwa ugasanga biranuka n'uso basanga biranuka ntago ruko kwizera waruvuze nibi bitangaza byakozwe na Yesu tuzabikora kuberako ntago tubona umwanya wo kubundikira amasezerano yacu Imana yaduhanye tekereza ko rero abo bamwizeye bose bakizera izina rye nidukomeza tukamwizera tuzahindura benshi mu matoro yose nkuko waruvuze ubundi hasigaye twese tuba umugendo wa Kristo navuze byinshi kandi ko kugisha mu gusoza gusoza unganishije ahantu nuko twavugaho gatoya tuvuge no mugendo wa Kristo avamo matoro atandukanye amwemera akoze bako muri buri toro abantu bose barimo bamwemeye nkuko biri bishaka nuko bako mu itoro rya Kristo usengeramo cyangwa usengeramo cyangwa utasengeramo harimo bamwemeye n'abarimo batamwemeye mu abamwemeye nibo bazumva impanda kwemerwa cyangwa kwemera Kristo so gusengera hanaha ahubwo nuko ubwawe waramwakiriye ubugingo bwawe nk'umwami n'umukiza bityo ibanga ni ukwemera Kristo ku giti cyawe atarishyiraho aho usengera akaba nka aderese gusa ariko wowe ubwawe ugakiza ubugingo kuko wamwemeye ukabarirwa mu bamwemeye bose bazumva impamvu ntekereza ko icyo waruvuze agakiza ni kinege nak'umuntu kugiti cye hagari rusange ngira bibere rwose murabye kare muri ababyeyi nicyo nari ngiye kuvuga mufite abana ntabwo agakiza kanyu muzagashayaringa abana banyu ngo bikunde nakanyu bwanyu n'abana bagomba kwirwanaho kuko ni mugezwe bibiri ivuga ko impanda nivuga buri wese azazamuka ukwe n'abaraye kuburira umwe ngashobora kugenda ntamenye igihe yagiye n'uburaho kugeze ubu ngubu ikibazo dufite nk'uko wari ubivuze mu matoro menshi turimo dufite abantu bakurikiye abandi aho gukurikira Yesu bakurikira abandi runaka nabonye yaragiyemo ngiyemo hajemo noho n'ibintu by'imishinga n'utuzi akagenda akurikiye akazi aho kugenda akurikiye Yesu nicyo kibazo kugeza abantu benshi babafite bafite inyungu bashaka mu itorero ntabwo bashakamo Kristo Imana bahe imigisha murakoze cyane dusoze usabe usenge yego usabira abantu batwumva bose yego buri wese ashaka uburyo yaboneka mu bamwemeye bemeye Yesu umwami n'umukiza buri wese ashake uburyo yaboneka mu bemeye Yesu murakoze reka dusenge kandi kumwemera nta kindi bisaba uko byatuza kana ubundo kabyizera Mana turagushimye izina ryawe ryubahwe Yohana yarabivuze avuga neza avuga ko abakwemeye bose bakizera izina ryawe bahawe ubushobozi ubushobozi bahawe harimo gukiza indwara harimo kuzura harimo kwizera ubushobozi dusabiye abantu bose ari abakuru n'abato kandi iri jambo ryitwa bose ntabwo uruhu rudasa n'urwacu ntabwo imyaka itangana ni yacu n'abadafite ubushobozi nk'ubwacu baba bakene baba bakire abamwemeye bose turagushimiye ko ni wewe wenyine wemerewe kwemerwa naho abandi bo mwami barahinduka kubera ko barasaza barapfa barimbuka ariko wowe icyo barusha agrant ufite ngo tugire ubwoba ngo tukwemera tuzasanga abandi barakumaze hagujye ushira urihagije izina ryawe rishimwe ushimbiye kubwo umushumba uko nawe yagize umugisha wo kukwemera ushimbiye kubwo umubyeyi mama wacu uko nawe yagize umugisha wo kukwemera nta n'ikindi kiduhuje nta n'ikindi tujye tukuvuga na maraso yawe uko twakwizeye tukemera izina ryawe kandi tugahabwa ubasha no gusobozi bwo kwitwa abana bawe iki kiganiro ni kigufi ariko numva kizagera kure kikabwira abantu ko tugomba kukwemera kubera ko umwanditsi yavuze ko utarobanura ku butoni ndetse Daniyeli we yavuze ko abantu bazi Imana yabo ngo bazakomera bamara gukomera bagakora iby'ubutwari turitegura gukora umwaka utaha n'indi myaka yacu yo kubaho
kwacu tukabwira abantu neza no kugira neza kwawe gahoro turengera twiteho abakurikiye Kwizera TV bamenye ko kukumenya ari bwo buzima rengera ubuzima bwacu imiryango y'igihugu n'itorero komeza duhereze kukumenya turi mu nsengero tutanahari turi hanze y'urusengero uturebye wese atuboneho izo mbuto zo gukiranuka bana natwe turengere muri byose mu izina rya Yesu amen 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 yeah.